Ariko Ngiye ngiye kubatsinda. Ya siyo. Rwe winsetse rwose. Iturufu ni ikaro. Ni hoya yaseze. Ujye kunsuzugura. Ko rurandongora. Rero. Shengera twishe. Shenge ibintu yabyigiye ko kera nta mibare yarazi. Mbashaka turi abanyamugi. Bizega ngo muri abanyamugi. None se. No. Umva ndakuriye. Urayabona? Umva ndakuriye. Uwo ninde bahamagara? Reka mbanze nze nyine nitabo n'umuntu. Reka mbanze nkurye. Nabanza ashiraho mbanze. Sijya uriye. Oya ni njyewe. Aha. Ya ninde bahamagara? Arariye. Allo? Nagiye kwa Shenge harya hino. Mu minsi? Josiane. Aratsinze. Buki. Twari twarabivuze ariko. Umva, buretse gato, buretse. N'isi yahindukije. Ntabwo ibyo byakunda. Ntabwo ibyo bintu byakunda. Ariko se urigira iki? Yatsinze hari ikibazo. Kaza nibwira Shenge aberebe neza. Oya ntabwo bibaho. Ndanagukubye buretse. Mana yanjye. Habaye iki? Umwana none se yatsinze. Oya umva. Uriya Miss Josiane. Waraswamamaje bihagije turanagutora. 19 byarangiye ngo ikamba batari muhaye. Nta kamba bamuhaye. No, nta kamba ngo bamuhaye. Uwo ni Ruhani, waratoye. Yaratoye. Waratoye. Njye naratoye. Oya, ntabwo mwatoye, njye naratoye natuze cyane. Twari twavuze ko tumwamamaza tukanamutora. Nyine umva. Mwahugiye gusa kujya kuri Facebook na WhatsApp ngo turi inyuma ya Josiane. Ariko ntimwigeze mutora. Message iri. Iyo message naratoye. Ntayirimo. Ntabwo ari iyo. Ntayirimo, ni ukuvuga ngo. Josiane ntabwo azize twebwe, ashize abajyaye. Ako kantu. Abajyaye. Shenge, amazi. Amazi, funga amazi ariko Misi ni ibiki? Ntabwo mbizi ariko mu rugo ndabibabwira. Hamenetse menshi.